Aho ubundi urifuza iki wa mugabo we? Ahubwo reka mbanze nkubaze, ni iki wifuza naguha ariko undekere umwana? Sinzi ikintu ushaka wa mugabo we. Ni iki wifuza? Mbwira ikintu wifuza ngewe nyiguhe, ariko undekere umwana. None se wowe urifuza iki kugira ngo nanjye ndekere umwana? Ndifuza iki? Wowe urifuza iki kugira ngo nanjye ndekere umwana? Ko byabaye biseye we, reka duhe. Uzi ko agiye kubyara? Dore ko yaje neza, utagira ngo nakoroheye. Ugende mugenzi wawe, kandi nawe ikindi, genda utunganye ibintu nakubwiye, kubyumva? Umva nkubwire, ubwo rero uri kurata amabuno, ugenda uyanyonga, uyatigisa. Nubwo wayanyonga kuri bosi, ntiyakureho afite umugore. Reka. Kamarayika. Ahubwo ngiye ngo wari umwiza ukuri, ugira ubwenge cyangwa bagushumye? Se Kamarayika, ko ndeba noneho warakaye? Ugabanye ubwo buryarya muri uru rugo. Ntabwo naje kugukorera akazi, uvuye he? Eh, baba we. Oya, mbabarira umbwize ukuri, gabanya ibyo kwivugisha, ibyo twarabirambiwe. Uvuye he? Ihangane Kamarayika. Umva Gihozo, nakubajije uvuye, ibyo ni byo nkubajije. Uvuye he? Ahangaha. Nyoko uje uza ahari urahazi? Bambwiye ngo yarwaye, ninje niruka ngo nje kureba. Ariko ntabwo ninze, ntabwo ninze. Ujya kugenda wasabye ndi uruhushya? Hari uwo wabwiye aho wagiye? Ibintu byose nari nabikoze, nabirangije Kamarayika rwose. Mbona ibintu byose biri ku murongo, ndirukanka. Ibintu byose wabikoze? Ni ukuri rwose. Wasize utetse? We, nari njeje guteka, ni ukuri kuri Imana. Umuntu wabyaye yabyaye. Yabyaye iki se wowe? Ibyo ntabwo bikureba. Oya, wimbwira Reka nabi. nkubwize ukuri. Yabyaye iki mabuja? Ni ukuri kuri Imana, yabyaye iki? Yabyaye Bagiho. umukobwa. Gabanya amagambo, ubanza nkubwire. Gasopo, gasopo, nubwo muri uru rugo ntabwo naje hano kugukorera akazi, wowe uririrwa uzerera. Ubundi uvuye? Satani ajya ahagarara hagati y'abantu, ubu Satani ahagaze. Ntukabeshyere Satani. Ihangane. Ntukabeshyere Wenda niba Satani. wankoreye, urakoze, Imana iguha umugisha, sibyo? Ahubwo reka ndebe n'utundi tuntu ngufashe. Ni ukuri kuba tujya kureba mabuja nimba yabyaye. Ase ubundi kuri kwibaraguzwa, ibyo nakubajije wabinsubije? Nakubwiye ngo nari ndi ruguru ahangaha, Kamarayika. Ruguru aho gukora iki? Gukora iki? Ibi si ibibazo ra? Gukorayo iki kutambwira? Eh, n'umugore arantutse none. Umva, ihangane. Umugore ndi umugore wasikose? Umugore arantutse ruguru, niwe nari ndi kukubwira. Arantangira, arantuka, ndavuga ati ndi hano yindi hano mu tundi. Ntabwo nibyo by'abagore, ibyo wahuye nabyo mu muhanda ntibindeba. Icyo nkubajije, naho uvuye? Kubarane nahuye kutari kuzimbaza ubu koko. Hari umugabo ugiye ufite guhita muri izi umbwira nzira? nabi. Tubimenye basi, ubu dutumira hakiri kare ko ufite ubukwe. Basi mbabarira kuba ibyabaye. Mbacishwa hano mu Mbabarira ni zindi. ukuri. Cyane woza ibi. Eh, watetse ariko byahiye. Ndashaka kumenya uburyo nsigaye nkorana nawe, ukampisha ibintu byose, ukabimpisha, nkabimenya ari abandi babimbwiye. Ese naguhishe iki? He? Kandi ikindi mba nshaka kubanza kukubwira, sibyo? Mhm. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, uri kumva? Ubwo si uri Buretse, ijosi? buretse, buretse man, banze nkubwire. Urabizi ko aka gakino ninjye wakakuzanyemo. Sha, ntukajye umpabya sha. Wakanzanyemo ariko ninjye ugakora. Ntumpabye bro. Ahubwo wimbwira icyo ushaka kumbwira. Singuhabye. Ntabwo wampabya ariko. Umva, mbanze nkubwire icyari kinzanye, sibyo? Vuga vuba, vuga vuba Man, ugende. wimbwira ngo mvuge vuba man, sibyo? Wimbwira ngo mvuge vuba, utagira wenda nje kukubwira gutya man, byaba n'induru. Ahubwo induru niyo mba Mbwira nshaka. uburyo wowe wafashe Kesha, uragenda murabana, uri kumva? Mumaze Kesha. kubana, buretse, genda gake, mumaze kubana, mama abasangana hariya haruguru, anamutuka, umubwira nabi. Ubwanjye ni umuhungu wanjye wabinyibwiriye. Uri kumva? Njyewe mbana na Kesha? Ntabwo mwabanye? Umva nkubwire. Man, reka ubu sinici. Ah ah. Sibyo? Njye ntabwo ndi snitch mwana, ntabwo ndi snitch. Utaza kunyubaho, sibyo? Sindi snitch. Ahubwo wowe mama wawe izo furiyeri yafashe, urumva? Niba yari yanyweye umushongi wa buji, niba yari yanyweye iki, man, nubwo wanzanye muri kariya gakino, ariko ninjye ugakora, urumva? Biriya bintu byose ku murongo ninjye ubizi, wenda bikurusha. Mama wawe rero niba afite gahunda yo kunshwanisha nawe, man, n'ubundi biriya ninjye ubikora, nakomeza nkabikora. Ntumpabye rero. Umva nyine mbanze. Kesha nta mpurira nawe, Umva. nta n'ikintu kimuza nawe. Umva nyine mbanze nkubwire. Umva mbanze nkubwire icyo nshaka kukubwira. Untanyumve, utajya ngo wenda nje kukubwira ubujajwa cyangwa ubusa. Uri kumva? Untege n'amatwi. Niba ngiye nkorana nawe, mba ngomba kugira ngo buri kimwe cyose tukibwirane, kuko risque gatoya ni gereza. Ntiwamenya ngo umuntu buretse man, wisekera. Wisekera kuko turi mu kazi. Ngaho vuga icyo uri buze kwibagirwa, ndaza kugusayidira, mbwira. Usigaye waribyimbije, usigaye unsubiza nuko ushaka. Umva mbanze nkubwire, ubanze witekerezeho, uri kumva? Numara kwitekerezaho, uzaze umbwire yuko witekerejeho. Umva nkubwira, Sumani. Nta Ntabwo uriho umbwira ngo nze kwitekerezaho ndi nyiri ihene, sibyo? Mfite uko nkora, ntufite uko ukora. Ntuze Kesha, nta mpurira nawe. Ahubwo sinzongere no kumva ijambo Kesha mu matwi yanjye, sibyo? Ariko Mama wawe ibyanyu ni ibyanyu, furafata ajya afata nyine furashoboye. Reka Bana. nkubwire icyo mbanza kukubwira. Nanaguye na gasopo, ngwaye gasopo kuri famille yanjye. Ariko nta ntumurira nayo, ahubwo komeza aho wari ugiye, mana. Ntunyinjirire, nagusanze iwawe, wimbwira ngo ningenda aho nari ngiye, nari Komeza ngiye aho wari iwawe. ugiye, ahubwo ntaza Ndatashye, kukumerera nabi, ndatashye, sibyo? Ndatashye. Kandi twubahane. Twubahane. Twubahane, n'undi munsi ntuzagaruke hano. Mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe muga. Ko muhatanya cyane? Naje kureba umurwayi waje kubyarira. Ko haza benshi se, turamenya ari uwuhe? Witwa Gatarina w'inzobe gutya. Wa wundi w'umutesi cyane? Uwo nguwo ni byo. None se mwamuretse rwose aza wenyine? Ubu ariho muri akana gato cyane. Niko kamaze kumuhamagara, natwe ntitwajya twagiye ku kazi. Sawa, arahari nta kibazo. Wenda se ntibiri kuza neza, ariko dutumye umugabo w'imiti yo kugira ngo tumutere, turebe ko tubyongera. Ameze neza rero? Ameze neza. Mwamunyereka? Twamukwereka, nta kibazo. Murakoze cyane. Nta kibazo, karibu. Okay. Gatari, waryamye neza? Muganga se yakubwiye ngo uryame mu rubavu? Ndi kubabara. Ihangane, ryamira urubavu. Hamagara bari. Ryamira urubavu, umwana atagira ikibazo. Namuhamagaye. Shadari hehe? Hari ibintu yagiye kugura. Gatari, wagumye hamwe. Biraryana. Ihangane Gatari, waryamishije urubavu, umwana atagira ikibazo. Biri kumbabaza. Ihangane. Kuri gusakuza cyane se? Ndapfuye muganga. Wisakuza cyane, umwana atananirwa mu nda. Hoya, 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 hoya. Byanze. Wisakuza cyane, Chérie. umwana atananirwa. Chérie, Uretse umva, gato. umva, umva. Kandi ntusubize umwuka hepfo. Calm down, calm down. Chérie, naje, naje, naje. Uraka turebe uko bimeze, sibyo? Wisakuza cyane kugira ngo umwana atananirwa, sibyo? Wisakuza rwose, ihangane, kandi umwuka ntusubize hasi kugira ngo utaza kwangirika, sibyo? Yes. Ihangane. Muganga, ndi kubabara. Katwumva, ihangane, ngiye kukubyaza mu kanya. Byanze. Ihangane Ndashaka gato. kubona akana. Ihangane, ihangane, reka numve uko umwana atera mu nda, sibyo? Reka numve, ihangane. Umva, sindi inshuti yawe. Reka amatwi mubwire. Ihangane. Amatwi mubwire. Ihangane. Reka Ihangane, utaza kunaniza umwana. Ihangane, utaza. Ihangane, ihangane, ihangane. Uretse, uretse, uretse. Ntabwo nzongera. Uramucira umwuka, uracira umwuka. umwana. Gatari, umva utaza kugira guteza umwana ikibazo, akavuka afite ikibazo cy'ubuhumekero. Byazi rero. Please. Ihangane. Umva, gira vuba tugende. Ariko giho wiriwe he? Ni gute ugenda ukazerera uzi umuntu yagiye kwa muganga ntuhari, uri mu biki? Ibyawe turaza kubisubiramo. Genda ukingure rurara. Ko mu mudugudu muri karitsiye numva ngo kariya kagabo kagiye kurongora, nibyo koko amakuru numvishe niyo? Kariya bita yakase, ahubwo mfasha gutya, iyo nkuru niyo irashyushye, anyweye mu bukome wakinwe, irashyushye. Umva yasigaye abandi bagore, reka nemere dusezerane. Tugiye gukora bibibi, ariko uzaba uhari. Nzaba mpari. Ariko uri kubyumva babivugana zana babandi tungana, rwa rubyiruko tungana. Karitsiye yose barabizi. Za nkumi ingenzi zawe zatangiye kuzana agashyari. Uriya mugabo rero bita Yaka, nagiye ngapinga ngo ni gatoya, ngo ni agacumba, ariko numva amaze kujyaho. Tugiye gusezerana abakintu. Yarabyemeye none. Kandi rero yabisabye umuhungu wanjye, abisaba umwuzukuru, ndetse ko nta famiye ngira, sinzi ngo ntibazayibabwira ngo nyine ukazayibagezaho, namwe muzabona bibibi zihinda. Nanjye nzaba mpari. Yego, kutabasigoza inkuru yawe idafite kibara. Ahubwo bizaba ari ruzungu. Umva reka nkubwire, ntabwo ari nka ya, ntabwo ari ya nkuru imwe y'intare ngo yari urushishi mu ishyamba. Urumva ngurahirira hirya ireba hino, irangira iti mva inkuru ziragura nzambarirwa, mva ntugire ubibwira, iti inkuru ziragura nzambarirwa kubera yari iriye urushishi. Nanjye rero inkuru ziragwira nzaba mbarirwa. Ariko bizaba buriya kuba yarabyemeye. Yarabyemeye. Kutanywa ariko uzi ko inzoga zidahari? Zirahari. Kuba ufite ubwoba ntazo ziba zihari. Iwanjye nawe niyo mpamvu yanyemeye, mfite amafaranga, mfite amadorari. Urumva ji ikigonga rero ntabwo yakwitesha igikobwa nkanjye kiba kiyagirana gifite ikofi. Amafaranga urayafite rwose, biranagaragara. Reka rero nkubwire fili, buriya nitumara kubana aba ntabwo twabanye nabi, cyokora eko abakobwa bose turira urubyiruko rumwe, cyo ngo utumye ugenda ubabwira uti mama papa agiye gusezerana, ahubwo azisakira mugenzi wanyu uti yabe yabe. Uzaba ubarenze bariya bose. Ntabarenga, hari uwasezeranye muri bose, nta n'uwo bararambagiza. Ntawe. Ageze ku ziko. Ndumva bitoroshye. Reka ni inkwara byari ngezeyo. Ugezeyo rwose. Ese umugore wawe ntarabyara? Wapi, ntabwo arabyara, ariko dogita yambwiye ko habura umwanya mutoya. Urebye nk'isaha ntabwo iri burenge arabyara. Nyine nje nihuta nshaka iyi myenda y'umwana. Nka nyuma y'isaha nyine ubu baracyamwitaho nyine. Ndakeka turagera yarangije kubyara. Ya, birashoboka. Gusa turakoze cyane. Nta kibazo. Nyiri uvuye wagisambuye kandi aho wirukanka ureba inyuma barakwirukankanya. Ubundi wowe bimeze bite? Niko barakwirukankanya wagisambuye. Ejo bundi ugenda uvuga ubugambo. Ni ubugambo se we nkurira he nawe? Utantuka ngira ubugambo ahubwo n'ubu uri kuntuka. Umuntu w'umukecuru. Ntabwo wa gikecuru. Ere. Ungabanyeho umunwa, ungabanyeho umunwa. Umva, njye ntabwo ndi umukecuru. Urumva? Uretse ejo bundi umusore wamuhagarika hariya mu muhanda harahera. Ashaka kunzambya ngo naragututse ngo ibiki n'ibiki amaho usobanura ubwishi. Ubundi mwambanye mu muhanda. Ntabwo wanutse uri kumwe n'indaya. Ntiwanutse. Indaya yawe? Mu bantu ufite harimo. Ntabwo ari mukeba wanjye. Ntabwo yari afitwe n'umugabo wanjye. Bamubwira wa gikecuru. Ntabwo ni igikecuru utasiyo he. Nakubahaga ariko udatuma nkubahuka. Ubundi se wanyubahaga ngiye ndishyushye umwanya wangu. Ngabanyeho umunwa. Umva giye kubita. Ese ubu ko wagiye ukagiserera umuhungu wawe. Ntabwo ndi amata wanyu munywa. Ko wagiye ukagiserera umuhungu wawe kazamuhagarike mu nzira ngo naragututse nk'uyo mumenagura. Kumumenagura umurusha imyuka wowe reka nta muntu wacu wakora wowe. Ubu se ejo bundi ko twahuye akazana ubugambo. Ntabwo nari mumereye nabi. Wari mumereye nabi se buri murusha ingufu. Nabona mugaburira nabi. Nanjye ubwanjye ntiwambasha gasekere. Ngenda kwiyama. Unyiyama. Abanyeho umuntu ubwira. Mwabisagomye. Reba ryihutse mw'ishyaka bari bagufashe. Guhubuka kwanjye ntacyo bikurebaho. Bitandeba. Ujye umenya ibyawe n'umuhungu wawe. Ibyo warebaga inyuma ahubwo ndagutabaye. Umva se. Ujye ureba ibyawe n'umuhungu wawe. N'undi munsi muzongere kunzana mu biganiro. Reka nkubwire. Tuzakuzanamo kukubizamo. Umuhungu wawe ntantunze nawe ntuntunze sindarya iwawe urumva. Twahuriye mu muhanda nk'uku uri kumwe n'umugore w'inzobe kandi uriya mugore yabaga iwanjye ambwira ko mucumbi. Nese ibyo byari bikureba. Bitandeba. Jya kuzana ubugambo. Ngomba kubuzana ahubwo niwongere. Tuzakumirwa bwa tuzabwogora. Naguha. Ntago wampa do. Bora nagusobanurira nta makuru. Babyita warahi. Icaha. Niba narigeze gukorana n'umusore wawe urumva? Abonye warahi ica. Ica do. Warahi ntago wamenagura. Urumva? Tubigira intego se? Ntago nayigira ngo nzakwemeza. Tega hano nyine. Tega aha. Wangabanyeho ubugoryi n'umuhungu wawe. Ahubwo reka nkubwire. Unasaza atagira ubwenge. Hari abagore beza ariko ubu ntago uzi kwishakira ibyiza mwana. Ahantu hose ugenda utangira. Njyewe umva icyo nakubwiye. Ntacyo numva. Yiyamye n'umuhungu wawe urumva? Undi munsi nimuzongere kunzana mu magambo. Umva kubera yarimo. Munabura ubwenge ashaje. Ariko ushaje ninde? Cyanda. Ndi imyenda. Cyanda imyenda sha. N'undi munsi mungabanyeho amagambo. Cyanda wamugenga. Oya humura bimeze neza, humura ntugire ikibazo. Humura ntugire ikibazo, humura ihangane, sibyo? Utegereze mu kanya urabyara neza. Hari ibintu byanyobeye. Uyu muntu ni ukuvuga ngo namubashije muza igihe yatwarinda ambwira ko atakizi. Mubaza agapapuro yipimishije ajya kwa muganga avuga ko ntaho yigeze ajya. Oya. Ibintu byose nabimubaye mubaza amezi inda ifite ambwira ko atazi amezi yayo. Urumva? Rero nanjye byancanze byanyobeye. Rero wowe urabizi? Oya ntabyo nzi. Abantu ngenzi ko ari abasirimu yaba we yaba umugabo we ni ukuri. Ikibabaje rero yaje no kubyara nta n'utwenda tw'umwana yigeze azana. Kandi ikigaragara cyo inda igeze igihe. Wait, umva. Uretse gato wihanganye gatoya. Wihanganye gatoya kugira ngo umwana bize kugenda neza. Vayo tuvugane gatoya. Vayo ndaje sibyo. Ihangane sibyo. Ihangane.